Koko umwana nibyariye ni wowe nzunguza gutya? Ako sinagufashe mu mugozi ndakuzunguza, nagize. Toni, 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 please, uri umwana wanjye, nyubaha, twubahane. Nakubashye, ariko ushaka nkubahuka. Toni, ufite imyaka ingahe? Ndakubaza, ushaka ko nkubahuka? Nayimenya ntese? Wowe wambyaye, mbwira imyaka mfite. Wowe wambyaye ni wowe uyizi. Wabaye iki cyatuma nicara nkahangana n'umwana nibyariye natwise amezi 9? Niba ubona nasaze, cyane mu kigo cy'abasazi. Ni ukuri ndakujyanayo. Ufate ibitanda bibiri, icyanjye n'icyawe, kuko urandusha ubusazi. Ubona ate nawe yiguteye? Please, Toni, wambabariye. Toni, ko ngarukanye umutima mwiza imbere yawe, mwana wanjye, basi wanyumva. Ejo ufite umutima mubi. Yego, basi mbabarira, sibyo? Sibyo? Reka tuganire neza, nta kibazo. Amaze kuntenda niga segonderi. Ibyo tubyo ntabwo nshaka kubyumva. Basi ushaka ko nkubwira iki? Umugabo wazanye hano. Nicyo kintu ushaka kumva? Icyo cyatuzanye hano. Werekera untesha umutwe ngo ndashaka papa, umbwira ibya so, ushaka no kubyumva hejuru y'uyu musaza. Akose umusaza, ariko ubundi wowe wita umusaza ni wowe. Okay. Reka ibya so tubireke. Nibyo nashakaga rwose. Kuri uyu musaza. Kuko ninjye kubikubaza ibya data. Ajya ngufite depression, uzashyiraho udukuba 100. Toni, uyu musaza ushobora kurekana nawe. Inde? So ntakiri isoni ko yabaye umugabo wawe. Wakabimenye. Toni, we mwana nibyariye cyane rwose, ukigushimira kugeza amagingo ye. Wampaye byose nifuza, ibyo nari nkeneye byose wabinzaniye hafi byose, nanjye sinzabaha rwose. Ni wowe niyehure basi kugira ngo ubyumve. Toni, ko naguciye imizimu ibiri sinayibasha. Warambwiye ngo mfite umuzimu, iyo ndebye mbona mfite uwa data, hiyongereyeho uwawe, ntabwo nabibasha uretse. Toni nibyariye nkamutwita amezi 9. Toni, ni wowe uri kumbwira gutyo? Toni, naruhanye. Nuko rero wararuhutse, nduhuka unshyire hasi. Toni, uyu musaza wowe uzitwa mukase. Umusaza arabyara, urebe neza ko iyo ndufite ahubwo ariye, abana yatariye. Toni, urabona koko? Toni, urabona koko ndi ikirara koko? Mwana wanjye, igihe twabaniye. Uko wambyaye niko uzabyara n'ubu. Yego. Ariko se basi azakwita iki? Ese birandeba. Mukuru we, mukase wese uzabura iki kuri we? Ibyo se birandeba njyewe? Urumva ibyo bintu uri kumbwira bindeba? Ubusenga usenga iki? Toni, ndakwinginze, niba koko uri umwana wanjye, reka uyu musaza. Toni, please. Toni, ahubwo wowe wamuretse. Kuki umpatira kumureka? Wowe wamuretse. Ubundi twicajwe aha n'iki? Uranyumva basi nkubwire. Mbwira iki twicaje aha. Ikintu kinyicaje aha mwana wanjye, ndashaka kugira future nzima. Uranyumva? Va mu basaza. Ubu rero waragiye urasenga, bakubwira ko future yanjye ari mbi. Ese ibyo wasengeye bakubwiye iki? Numva abandi barababwira ngo abana bazajya mu kwiga muri Amerika, bazabona abagabo bakize, bazabona ikibazo. Wowe bakubwiye iki? Uruzi ko n'ibyo mbiguteganyiriza se basi? Niba ubifite mu mutwe wawe, ako si ibyo Imana yakubwiye. Ese Imana mwe mwahuraho? Reka Toni, Imana ntabwo iza ngo ikongorere, ize nk'umuntu gutya ngo uyibone ku ijuru. Ahantu izite? Uyibona mu bikorwa. Basi kuba ugeze aha byonyine, kuba warakuze ukaba ugeze aha ngaha, warize, nta kibazo ufite, urya ukaryama. Byakuzana uriya mugabo byari ibikorwa by'Imana ngo munzanire hano. Chérie, ntabwo nari mukuzaniye. Ishe uhati, ariko Imana ihangana koko. N'umugabo murarana nturamwita chéri, ni njyewe wise chéri. Toni, wanyumvise mwana wanjye? Mbabarira wumve aya magambo ari kuvugwa hano hanze. Uri kunsebya, mwana wawe. Byose warabimpaye, warabinyegereje, ukoze inshingano zawe nk'umubyeyi, kandi ndabigushimiye. Warabinyegereje byose ibyo nifuzaga. Si ibikorwa by'Imana se? Toni, ndagukunda. Imana ibonera mu bikorwa. Kuba waranzaniye umugabo ukamuzana ahangaha byari mu nshingano zawe kugira ngo wuzuze inshingano nk'umubyeyi, umpe ibyo nifuza byose. Toni. None warabimpaye, ndabigushimiye. Toni, nakuzaniye umusaza kugira ngo ngushimishe? Niyo wabinkwiriye. Vanamo izo njoga zawe, utege amatwi mbanze nkubwire. Wazakubaza ikibazo nakugeneye uyu munsi. Toni, ndakumva, ndakumva mwana wanjye, ariko ndakwinginze nongeye kumbwira gutyo. Uretse gato, uretse gato nkubaze ikibazo cya nyuma. Ba witonze, ba witonze. Ndakumva mwana wanjye. Ngaho reka nkubaze, ubanze amagambo yanjye yo kurya mu nda. Reka nkubaze vuba nigendere, huma nta bindi byinshi nkubaza. Ngiye kubaza ibibazo, ibyo birebe hano. Urahitamo njyewe Nuhitamo njyewe, uraba uhisemo ko ngumana n'uriya musaza, uriya wita ngo ni umusaza. Icya kabiri, urahitamo kugenda. Ikibazo cya gatatu, ese uri kunyumva neza cyangwa umaze guhitamo icya gatatu? Nkireke? Mbwira. Icya gatatu ni uko njye nasohoka nkagenda. Icyo ni cyo kibazo nari ngufitiye uyu munsi, kandi nshaka ko ukinsubiza utavuyeho. Gira vuba. Igikorwa cyacu cyanakuze rero. Ako waranyanze? Oya, ntabwo nakunda. Kudaheruka kunsura? Nari ndi kubiteganya ko nzaza. Babyara bawe baragukumbuye ngaho. Nzaza. Ahandi wari umeze neza ariko? Nta kibazo. Sha, ubwiza burakwishe. Usa nka bitese. Buriya rero iyo ndebye Toni mpita mubonamo papa we. Utuma nkumbura musaza wanjye cyane. Twarasaga noneho. Nk'impanga. Niyo mpamvu ansuzugura sha. Ese Toni, usigaye usuzugura mama wawe? Si umuzangizeho. Njyewe musuzugura? Neza. Toni, uri kurebana na nyoko gutyo mugasubiranya gutyo mugacyocyorana? Habaye iki se? Birebe nawe, hari icyo nagukinze se? Murebe, nta kintu wakibwira. Toni, reka ndeke no guca hirya. Sesemi iba yamwishe ari kumbona imbere ye. Sesemi siriye. Amaze kunanira birandenze. Umwana usigaye unyubahuka akamamagara mu izina. Naba ndi kuvuga. Naramubyaye uyu mwana. Sigaho hamagara nyoko mu izina. Ageze aho ambwira ngo naramutoraguye. Okay, umbabarire kuba guhamagara mu izina. Dorera. Ikibazo Dorera. gikemutse. Ninjye uri gusubiza gutyo? Toni, uri kwitwara nabi. Ndi kwitwara nabi gute se? Najyaga nza mu mahoro, uyu munsi nushaka uratuma mva hano nabi. Nshaka kumenya ikibazo usigaye ufite gituma nyoko asigaye yirirwa arira, asigaye yirirwa avuza induru. Ni iki kibazo ufitanye na nyoko? Umwana wanjye namureze ku murongo, ariko ibintu biri kumuhindura muri iyi minsi. Toni, uri gupfa iki na nyoko? Ntakikubwira. Ntunjyane hirya, urabizi ko ntabikunda ibyo bintu. Umukobwa yawe muri gupfa iki? Nakubwira. Ngiye muri kubwira, nabwire, nambwire, mubwire, mubwire. Muri nyirasenge. Iyo kurusi yanyu murabona nyifitiye igihe. Reba mbese ndajya kuvuga akamvugira. Nturi nyirasenge? Usanzwe ubizi. Ni umwana umbwiye ko yananiye. Uri nyirasenge kandi nawe mureba kuri uyu muntu uko wamushobora. Babivuze kera kose, nta rugo rw'abagore koko. Ukuntu nyoko yari intwari, nako se yari intwari sha. Ese uyu mukobwa akomeruka asenga, aracyasengara? Ewe, wagira ngo ntiyigeze anabimenya n'umunsi n'umwe. Ntibimwigisha muri korali zanyu se? Shana kuri ubu umwana wanjye yari umwana mwiza, ntumuzi. Yahinduwe n'iki? Ntabwo mbizi, mumbarize, mubwire, ariko mubwire. Toni, ushobora kumbwira ikibazo ufite? Nta kibazo mfite. Urasubiza nyoko gutyo nta kibazo ufite? Mubwire ibyo. Numva mu maso yanjye. Nkikaragaho njyewe, wowe wamuhamagaye, mubwire icyo wamuhamagaye. Toni, ndashaka ko unsobanurire ukuntu wabaye injangwe ya kino gipangu. Usigaye usimbuka igipangu uvuye he? Ariko andika nkubaze, igihe wamenyeye sinakuze mbona ari wowe mfite wenyine. Nyoko ntabwo yari ahari. Sinzi, nakuze mbona. Wahindutse ryari? Amagambo uvuze muri aka kanya ubwoba buranyishe. Nyine se nahindutse ryari? Ibyo wavuze ntabwo wumvaga. Kuki utaba utekereza impamvu naba narahindutse? Mama Toni, ndagira ngo ubwize ukuri. Urongera guca hirya n'uyu mukobwa wawe muca hirya. Ntabwo tubyumvikanaho. Kuva uyu mugabo wamugeza muri uru rugo rwashumbuje, nta kibazo wagiranaga n'uyu mwana. Nshaka kumenya umugabo wa nyoko agutwara nabi. Mubaje se ntabaye. We wansubije. Mubaze niba wamuzanye. Uyu mugabo wawe nta gituma umwana wanjye aruhuka, yirirwa mutuka, yabaye nyiranyina. Uyu mwana ntukimwitaho, uyu mwana naramwirereye uko yakuze ndakuzi. Umbwire nimba yakunaniye, nimba ari kubangamira urukundo rwawe n'uriya mugabo, mujyane ajye kubana n'abanjye. Iwanjye imvange ntizihabura. Iyi nda y'uyu mwana ntiyananira kuyihaza. Ni ikihe kibazo cyabaye hano kuva uriya mugabo yagera muri ino nzu? Niwe gitera. Mfashije wamujyana. Uhisemo. Ariko mama, uretse gato nkubwire. Abagore mukunda abagabo. Mva ko umwana agenda. Kuko mbuze umugabo. Toni, ikibazo nakibonye. Tumaze iminsi tuganira. Nyiramuhitishijemo. Mbwira mama, muri bya bintu bitatu uhisemo iki? Mpaka arariza umubyeyi. Uhisemo iki? Uyu mwana waramutereranye mama Toni. Waramutereranye n'ibintu bigaragarira amaso. Nigendere. Mwana we, nkeneye ko nzajya kwiyahura agahinda kenda kuzanyica kandi uretse umutima. Mugabo ni rubanda, nakubaje nsubiza. Ugeza urambwa ngo nagende kuko nkubajije umugabo. Mama ngende. Noneho uhisemo. Nibyo nitatu uhisemo. Mama Toni, ndakubaza umugabo. Ndakubaza umugabo ngo umwana agende. Nziyahure kubera uyu mwana. Na Ruvuyanga yaragiye ntiyagaruka. Umva, uyu mwana namutwise amezi 9. Mutererana imisozi arakuzageza. Nk'abandi babyeyi bose mama Toni. Ariko birababaje ko uyu mwana muri gupfa umugabo wawe. Ikigaragara uyu mugabo wawe amporeza umwana ku nkeke. Umva nkubwire, nguhaye iminsi 3, mujyane. Iminsi 3 nirenga uzaba umaze kumenya uwo ari we. Umugabo yirirwa gutuka uyu mwana, muvana hano ntamushaka. Yarerera Ruvuyanga ntiyamurerera. Nakubwiye ngo uri nyirasenge, uyu mwana yarenze ihaniro. Yarenze ihaniro. Yarirenze urihe? Bravo madamu. Ni ukuvuga ngo ndakubaza ikibazo cy'umugabo ngo njyana umwana. Deja ndakubaje ndanisubiza. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiri muri ino nzu ni uriya mugabo wazanye muri ino nzu. Mama Toni, abagabo b'i Kigali urabazi? Ruvuyanga yari intwari. Ariko mana, nziyahure kubera uyu mwana. Mwana wa naragutereranye. Ngende ugore gumana n'umugabo wawe. Bwira ngende urebe. Uri nyirasenge, nguhaye iminsi 3 uyu mwana uraba wamenye imico ye. Nari mbizi. Ntabwo wazana umugabo mu nzu ya musaza wanjye n'ubundi ngo rireme. Nari mbizi. Twarakubashye kuko wari ufite umwana, wari udufitiye amaraso, ariko byose biraje bihinduke. Uriteguye ko papa ukanima ngende? Ndabona usigara abaye n'akayobe. Aho nabyo yanaciye. Yego mama. Genda ufate imyenda uze tugende. Simva hano. Ntabwo ngusiga hano. Simva hano. Wanyumvishe? Aha si kwa data. Ntabwo wicariye amatwi. Simva hano.